ariko ngiye kubabwira ibintu bikomeye cyane ugomba gusengera mu rugo rwawe. Mbabarira untega amatwi. Ugasanga icyo kintu muragipfuye mucyuririyeho, aho ngaho niho shitani yuririra. Ariko nuba wasenze, urabyumva, nicyo kintu ngusabye ngukore. Nicyo kintu ngusabye ngukore. Mu gitondo niba ubyutse, fatana mu biganza n'umugabo wawe, fatana mu biganza n'umugore wawe, niba bidashoboka, niba mutari kumwe hafi, niba yabyanze kubikora, wege imbere y'igitanda, fuka muhamagara Imana. Urebe ko Imana idakora mu rugo rwawe. Uriya mugabo adakunda yuko muganira. Uriya mugabo atajya kwegera na rimwe. Uriya mugabo adashaka kukumva habe na gatoya. Uriya mugabo ari hanze hariya, ari hariya muri bari abagore, muri bari abakobwa. Ho! Hamagara Imana, muteze iriya Mana. Imana niyo yatwubakiye. Nzi ko namwe ishobora kububakira. Sibyo? Imana ndi kubabwira, ndabizi uburyo ikora. Ndabuzi uburyo ikora, yarakoze mu rugo rwacu, namwe irashobora kuba yakora. Imana ikwigisha uburyo ugomba gukunda umugore wawe, uburyo ugomba kumutetesha, amagambo ugomba kumubwira, imitoma ugomba kumubwira. Oh, hallelujah. Imana byose irabyigisha wa mugabo we. Murakaza neza, murakaza neza muryango muhire. Murakaza neza. Chantal Akiza TV, murakaza neza muri Isanga. Hello, amakuru yanyu, muraho, murakomeye. Nizere ko umeze neza, nanjye meze neza, ndashima Imana. Nk'uko bisanzwe, ndi Chantal Akiza, mama w'abana batatu, ndubatse. Ntuye muri Amerika, niho Imana iturindiye njye n'umuryango wanjye. Hanyuma rero, Happy Monday. Uwa mbere mwiza, Imana ikomeze kubana namwe n'imiryango yanyu. Uyu munsi rero nagira ngo nze mbaganirize, murabizi neza ku munsi wo kuwa mbere ibyo tuganiraho. Ya nariyemeje yuko tugomba kujya tuza tukaganira kuri kino kintu dukora ku munsi wo kuwa mbere. Umunsi wo kuwa mbere dusengera ingo zacu. Dusengera ingo zacu, wa mugabo uri kundeba, wa mugore uri kundeba, wubatse urugo. Umve yuko urugo rwawe rushobora kuba rwiza cyane mu gihe wemereye ko Imana iza mu rugo rwawe ikaganza. Mukemera yuko Imana ariyo iza kuza kubakoresha mu rugo rwanyu, ntaba ari mwebwe mwikoresha. Ndagira ngo mbabwire ngo urugo rwanyu ibintu byose bizajya byikora. Ibintu byose bizajya byikora. Umugabo wazajya amenya icyo umushakaho, umugore wazajya amenya icyo umushakaho. Ariko byose bikogwa n'Imana. Bikogwa n'Imana. Rero Imana kugira ngo izigaragare mu rugo rwawe, kugira ngo Imana iziganze mu rugo rwawe, ntago ari ibintu byikora, ni kugomba kuyihamagara. Imana yacu ikunda yuko tuyihamagara. Imana yacu ikunda yuko tuyiganiriza. Imana yacu ikunda yuko tuyibwira icyo tuyikeneyeho. Sibyo? Niba utabwiye Imana icyo ukeneyeho, ntago izaza ngo ihite ikora. Urabyumva? Ariko nugenda ukayisanga, ukayegera, ukayibwira ibyo byose, ukayishyira imbere byose, ukayitakambira, ubarangiza, Mana yo mu ijuru, reka nkubwire ikintu, iyi Mana izagaragara mu rugo rwawe. Rero ku munsi wo kuwa mbere, twahisemo uyu munsi, ni ukuvuga ko amasengesho dukora ntabwo ari ugusenga gutyo gusa byonyine. Dukora amasengesho yo kwiyiriza ubusa. Abo muri groupe barabimenyereye, Imana ishimwe cyane, ndashima Imana, mubyumve ngo Imana yarankoresheje kugira ngo ingo zanyu zihinduke. Imana yaranzanye, ntago nari mbizi ko Imana izankoresha bino bintu. Ariko Imana yacu ibibizi, sibyo? Hari abantu benshi bakunda kuvuga ati iyaba mama yarariho bakamushimira. Papa wanjye baramushimira cyane kuba yarambyaye. Reka mbabwire ikintu, nabo bambyara ntago bari bazi ko Imana izankoresha gutya, nabo bambyara ntago bari bazi ko nzahinduka uyu nguyu. Ariko ndagira nkubwire ngo mama wanjye yagiye abizi, yarabonye uburyo Imana inkoresha. Mu by'ukuri nawe yarishimye cyane kubona umwana w'umukobwa ari kubaka imiryango myinshi, kubona umwana w'umukobwa ari guhindura abasore b'iki gihe, kubona umwana w'umukobwa
ahindura abakobwa benshi bari hanze ahangaha burya n'abana n'abana barareba video zanjye n'abana barabireba sibyo rero nagiraga ngo noneho tuze tuganire kuri uyu munsi wo kuwa mbere nabwiye ngo ntago ari umukwirwa gutya gusa dusenga twiriza ubusa no kuvuga ko turabyuka mu gitondo tugasenga hagati umunsi tugasenga tugasoza amasengesho nyuma ya saa 12 nicyo gihe tugira wowe ufata mu bijyanye n'amasaha aho utuye niba abantu bari mu Rwanda no mu Burundi abenshi bajya bagira gutya iyo bamaze gusoza amasengesho bakaza muri groupe bakaza bagashiba imana bakaza bagasenga bakaza bagasoza umunsi muri groupe n'ukuri kw'imana nabonye imana nabonye imana imana yacu ni nziza imana yacu iraryoshye imana yacu imana yacu imana yacu imana yacu yaragaragaye mungu imana yacu yaraje iratwubakira imana yaraje imana yacu yaraje yubakira benshi ubuhamya ni bwinshi cyane n'ukuri barashima n'ukuri njye mvuga ati imana ihabwe icyubahiro igikeke cyose ndavuga ati mana ntabari njyewe Chantari ndi kwigisha hano ntabari njyewe Chantari nicaye kuri iyi ntebe ntabari Chantari muri kureba muri uyu mwanya ahubwo mu ndebemo imana niyo yaje kunkoresha ntagari njyewe naje kwikoresha n'ukuri pe ndagira nkubwire ngo ntagari ubwenge bwinshi mfite ntagari uko nshoboye ntagari ko maze igihe kinini cyane nubatse urugo ntagari kuvuga yuko umugabo wanjye ari mwiza cyane ntagari kuvuga ko ndi umugore mwiza cyane kuba imana yaraje ikanturanyiza hano imbere yanyu ikazishyira hano imbere yanyu kugira ngo nze mbigishe uburyo tugomba kubaka ingo zacu ni imana yacu niyo iri kunkoresha Imana iri muri njyewe niri kunkoresha niri gutuma mbabwira aya magambo yose ndagusabye ngo wa mugore urukunda muri uyu mwanya wubatse urugo nundebe nka Chantari uzi wa wundi yimariye nyuma yawe nundebe nka Chantari wa wundi uza ari umukobwa sibyo Nundebe nka Chantari maze imyaka 15 igiye kuba 16 nubatse ahubwo ndebemo umukobwa Imana yahamagaye umukobwa Imana yazanye ahangaha kugira ngo ahindure ingo za benshi Imana irubaka sibyo ushobora kuba umaze imyaka 30 wubatse urabyumva imyaka 40 wubatse hakaba hari ibintu waruzi ariko utumva yuko wagombaga kubikora ariko Chantari Imana yaranzanye hano kugira ngo nkubwire yuko bya bintu byakagombye gukoreka njya nkunda uburyo mu mpereza ubuhamya ndashima Imana cyane iyo umuntu ampaye ubuhamya nzamura Imana icyubahiro rero ndagusabye ngo ntundebe nka Chantari ahubwo urebe undebe mu Imana iri muri njyewe Imana iri kuganira nawe Imana iri kukubwira ibyo ugomba gukora mu rugo rwawe wa mugabo uri kunda muri uyu mwanya ndagusabye ngo ntundebe nka Chantari gusa ahubwo undebemo umugore Imana yazanye imbere yawe kugira ngo yubake umutima wawe undebemo umugore uri kuvugirwamo n'Imana ntago ari njyewe ndi kuvuga n'Imana yampamagaye iri kuvuga imbere yanyu rero ndabasabye mbinginze amasengesho fata amasengesho ndakwinginze wa mugabo uri kundeba ndakwinginze mbabarira hamagara imana kugurugo rwawe hamagara imana rira imana irabyumva nikoye imana irumva we mbabarira uyegere uyisenge uyizeye haleluya hamagara imana uyisenge uyizeye ndagusabye ngo ureke kujya kureba ari abapasiteri ngo wagusengere ndagusabye ngo ureke kujya kureba ari abanyamasengesho ngo wagusengere bakanakwaka n'amafaranga nawe urashobora kujya imbere y'Imana ugahamagara Imana ikaze kagaragara mu rugo rwawe n'ukuri pe umuntu uwo ari we wese ashobora kujya imbere y'Imana akayihamagara ku rugo rwe kandi byose bigahinduka byose bigakoreka Madamu uri kundeba mugabo uri kundeba ni wowe uzi ibibazo biri mu rugo rwawe njyewe ntago nzi ibibazo biri mu rugo rwawe niyo wagenda ukabwira umuntu kanaka ngo nagusengere hari ibyo uzahisha hari ibyo utazamubwira
ariko nujya imbere y'Imana, kubera ko Imana yacu igira ibanga, izakugirira ibanga, uzajya imbere y'Imana ufukama imbere y'igitanda cyawe, nurangiza uhamagara Imana uyibwire ati Imana ndakweretse, ndakweretse biriya, ndakweretse biriya, biriya njyewe ntazi, ariko wowe n'Imana murabiziranye. Urabyumva? Nicyo kintu ngusabye ngo ukore, nicyo kintu ngusabye ngo ukore. Mu gitondo niba ubyutse, fatana mu biganza n'umugabo wawe, fatana mu biganza n'umugore wawe, niba bidashoboka, niba mutari kumwe hafi, niba yabyanze kubikora, wege imbere y'igitanda, fuka muhamagara Imana, urebe ko Imana idakora mu rugo rwawe. N'ukuri ndabikwijeje, ndabikwijeje, Imana iraza gukora mu rugo rwawe. Mbabari rusengi Imana uyizeye, iraza gukora mu rugo rwawe. Uri umugabo wawe yanze ko ahinduka, biriya bibazo byose ubona, biriya bibazo byose umugabo wawe afite, reka nkubwire ikintu. Oh, hari Imana, haleluya, hari Imana ishobora guhindura ibyanze guhinduka muri uriya mugabo. Hari Imana ishobora kuguhindura uriya mugabo. Uriya mugabo adakunda yuko muganira, uriya mugabo atajya kwegera na rimwe, uriya mugabo adashaka kukumva habe na gatoya, uriya mugabo ari hanze hariya, ari hariya muri bariya abagore, muri bariya abakobwa. Ho, hamagara Imana, muteze iriya Mana, muteze Imana yacu, uzareba ibyo izakora. Iyi Mana yacu irakora. Hamagara Imana, nshuti yanjye, ni wowe uzi ibiri kuba mu rugo rwawe, ni wowe uzi ibiri kuba mu rugo rwawe. Njye ntago mbizi, ariko wowe urabizi, biriya uzi ibiri kuba mu rugo rwawe. Hamagara Imana mbere nujya imbere y'Imana. Reka basi ngerageze kugira ngo mbigishe uburyo basenga. Abantu benshi bakunda kumbwira ngo Shantari, ndashobora guhamagara Imana gute? Biroroshye guhamagara Imana yacu. Kugira Imana yacu ikumve, hari uburyo ugomba kubanza ukayegera. Hari benshi bavuga ati Imana hari ntago isubiza mu rugo rwanjye, kubera ko hari ntazi gusenga. Ngiye kukwereka ibintu bitoya cyane ushobora kuba wakora mu gihe uri imbere y'Imana. Muri cya gitondo byutse, muri ya masaha uri gusenga hagati y'umunsi, muri cya gihe uri gusoza amasengesho yawe, ni wowe uzi ibiri kuba mu rugo rwawe. Nk'uko nabikubwiye, banza Imana uyishimire. Shima Imana uburyo yaguhaye urugo. Yaragutoranyije mu bandi bakobwa bose, yaragutoranyije mu bandi basore bose, ikugira umugabo, ikugira umugore. Ishime niba yaraguhaye urubyaro, ishime niba yaraguhaye akazi keza, ishime niba yaraguhaye byinshi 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 byinshi. Njyewe ntazi, wowe uzi. Imana yacu ikunda amashimwe. Imana yacu ikunda yuko uyishima. Imana yacu ikumva kumva yuko uri kuyishimira kuko bya bindi yakoze mu rugo rwawe. Ishimire uburyo yagushyize mu ishuri, ikaguhereza akazi keza. Yishimire, yishimire, yishimire kuburyo yaguhuje n'uriya mugabo muri kumwe, uriya mugore muri kumwe. Yishimire, shima bya bindi byinshi ntazi yagukoreye. Ubundi numara gushima, wiyeze, uyisabe kugira ngo ikweze, igutunganye, ujye imbere y'Imana wejejwe. Nurangiza uyibwire bya bindi bikugoye mu rugo. Nurangiza uyibwire bya bindi bikugoye, bya bindi uzi, bya bindi njyewe ntazi, ari wowe ubizi. Yibwire, yibwire, yibwire. Ariko ngiye kubabwira ibintu bikomeye cyane ugomba gusengera mu rugo rwawe. Mbabarira, untege amatwi, poza ibyo wari uri gukora, nkubwire ibyo ushobora kuba wasengera mu rugo rwawe. Ibintu bimara kuboneka mu rugo rwawe, haleluya, byose bizagenda neza. Idazemera ubu umwisilamu, ubu umukatolike, ubu umudivantiste, ubu umurokore, twese Imana iratwumva. Icyangombwa niko tugomba gusenga Imana imwe. Iriya Mana yaremye isi n'ijuru, nta yindi nkubwira ngo usenge. Iriya Mana yaremye isi n'ijuru yuzi n'ibirimo byose, niyo ugomba guhamagara. Urabyumva neza? Nurangiza usengere bino bintu mu rugo rwawe.
sengera urukundo mu rugo rwanyu, urukundo hagati yanyu, kuganira mugahuza, kumvikana buri kimwe icyo ari cyo cyose, kwizerana muri byose, ubundi kirushije ikindi kurusha ibindi byose, ikazi kaganza mu rugo rwanyu. Ntaba ari mwebwe mwikoresha, ahubwo mukoreshwe n'Imana. Imana ikwereka ibyo umugabo wawe ukeneyeho, Imana ikwereka ibyo umugore wawe ukeneyeho. Uhamagara Imana igukoreshe, ubwire Imana itangire kwica za kamere ziri muri wowe, zituma uriya mugabo amera kuriya, zituma uriya mugore amera kuriya. Ubundi nimurangiza mwirukane imyuka mibi y'abapfumu n'abarozi mu rugo rwanyu. Haleluya. Wirukane za karande mu rugo rwanyu, wirukane inyatsi mu rugo rwanyu. Haleluya. Ibyo bintu byose numara kubibwira Imana yawe, ndagira nkubwire ngo wongereho na bya bindi ntazi, bya bindi ntazi wowe uzi. Ndagusabye nkwinginze, sengera urugo rwawe. Ushobora kumbwira ati no, abasenga ni kubera ko mu ngo zabo hari ibibazo. My dear, my sister, my brother, devil, shitani, shitani yinjiye mu rugo rwanyu. Mushobora gupfa kantu gatoya, igikombe kiri hariya gusa, umugabo akagisanga hariya hakaba induru. Ushobora kujya muri ntuze muri toilet ukiborosa, wamara kwiborosa, umugore wagasanga wakanze korogati wayikandiyemo mwo hagati. Urabyumva neza, yagomba gukandigwaga hasi, ugasanga icyo kintu muragipfuye, mucyuririyeho. Aho ngaho niho shitani yuririra. Ariko nuba wasenze, nuba wagiye imbere y'Imana, ugahamagara Imana, urugo rwawe ruri secure, urugo rwawe rurakingiye, urugo rwawe nta gishobora kwinjiramo. Bari abapfumu n'abarozi baraza bakore ibijange, bariya ziraza za karande z'iwanyu ziraza zisange hari protected, ntago zishobora kwinjira. Inyatsi ntazibone mu rugo rwawe kubera ko hari mu Imana. Haleluya. Imana yacu irakora, Imana yacu irakora. My dears, ndagusabye ngo usenge kandi wizeye yuko igiye gukora. Kubera ko ushobora gusenga ariko ntiwizere ko igiye gukora, nusenga ntiwizere, reka nkubwire ikintu, nta kizigera gikora ikiwawe. Ariko nusenga ukanizera, byose bizakoreka, ndabikwijeje. Shuti yanjye, senga Imana, hamagara Imana. Imana niyo yubaka, nta kindi cyubaka, ndabikwijeje. Imana niyo yatwubakiye, nzi ko namwe ishobora kububakira. Sibyo? Imana ndi kubabwira, ndabizi uburyo ikora, ndabuzi uburyo ikora. Yarakoze mu rugo rwacu, namwe irashobora kuba yakora. Uzira Imana iri mu rugo. Haleluya. Imana iyo iri mu rugo, ureba umugabo wawe ukamubonamo igitangaza. Imana iyo iri mu rugo, ureba umugore wawe ukamubonamo igitangaza, ukamubona ko nta wundi ku isi umuruta, niwe mugore mwiza baho ku isi. Ukareba umugabo ukamubonamo wa mugabo mwiza, niwe ubaho ku isi. Imana irazi igahindura, igahindura ibyanze guhinduka. Imana iraza ikagira umugabo wawe mwiza, wa wundi mwumvikana muri byose. Imana iraza igahindura, igahindura umugore wawe akaza akaba ari wa mugore mwiza, wa wundi mwiza utarigera ubona, ufite ibikorwa byiza, umugore azi kuganduka. Imana ikwigisha uburyo ushobora kuba waganduka imbere y'umugabo wawe. Imana ikwigisha uburyo ugomba guca bugufi. Imana ikwigisha uburyo ugomba gukunda umugabo wawe. Imana ikwigisha uburyo ugomba gukunda umugore wawe, uburyo ugomba kumutetesha, amagambo ugomba kumubwira, imitongo ugomba kumubwira. Oh, haleluya. Imana byose irabyigisha wa mugabo we. We yisenga uyizeye, ndabikwijeje kandi zakora. Imana rero ikomeze kubampera umugisha. Ndabakunda cyane,
ndabifuriza kugira ingo nziza, ndabifuriza kubaka neza nk'uko nubatse neza. Urugo rwacu ni ijuru rito, ntababeshye. Namwe ndabifuriza kugira ngo ingo zanyu zibe ijuru rito. Byose Imana irabikora. Iyi Imana maze kubabwira, iyi Imana ndagira ngo mbabwire ngo irakora. Hanyuma rero niba video zanjye zikubatse, mbabarira umpereze like, komenteri, kora subscribe niba utarayikora, kora follow niba utarayifollowinga page zanjye zose. Hanyuma ikirushije ikindi usangize n'abandi. Fata link uyishyire kuri status yawe, ntiwamenye iyo ugomba kubaka. Fata link uyishyire kuri social media zawe, fata link uyijyane muri groupe niba byemewe. Ndagira nkubwire ngo turaza kubaka isi yose. Mumfashe kubaka isi yose. Njyewe njyenyine ntabwo nshobora kubageraho byihuse, ariko dufatanye hamwe, turashobora kuhagera. Imana ikomeze kubampera umugisha. Ndabakunda cyane. Yari Chantal Hakiza nkuko bisanzwe. Bye bye. Murakaza neza, murakaza neza muryango muhire. Murakaza neza. Chantal Hakiza TV, murakaza neza muri sanga.